Noneho ngo kwiba ni byiza, Sitaboy. Kwiba tugomba kubireka. Imisatsi, ibintu byo kwiba ni ukubyihorera ahubwo. Kwiba ntabwo ari byiza. Uzi ko ushobora kwiba, noneho nyine wakwiba, urumva? Nagutumye iki? Nagutumye iki? Nari ngiye gushaka. Ubu ubwatsi wabuzanye. Ariko Ariko uzajya ucunga mu rugo rw'umusaza. Iki ni icyahe? Iki ni icyahe? Yitwa Fabrice. Cyangwa muvuye kunywa byashyano? Oya. Byashyano, biriya bimogi byanyu. Oya. Iki nicyo kirwa gikugu. Ibi ni ibiki uri kunywa? Ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki wahana? Haguruka, ujya kuzana imitumba, ujya kuzana ubwatsi bw'inka wanjye, jya tarukwasi ndagukubita iyi wa mukingo. Haguruka utahe kuko wapfa k'umuheto we. Hari umuhungu wawe ugira amahane, ajya nkubitira umuhungu. Ugenda umwihanangirize, ntazongeye kunkubitira umuhungu, ndakugurira n'indi. Icyo cyonyine? Byonyine. Kumukubita? Jesus, Jesus. Umunkubitire, kuko umuhungu wanjye yaramujengereje. Niyo wazana na ukazana na siko wanyine gusa, urabona uriya muhungu waje kumwitendeka. Iki? Ni nkubwiye ngo urabona waje kwitendeka kuri cya kintu. Reka deni, ntabwo ari umuntu. Umuntu. Ntabwo Bikira Mariya mama burenyo. Nimba wanguriye byawe kugira ngo nje kumubwira ngo nje kumukubita, wayisubizayo mama burenyo. Mukubite, mukubite. Namukubita sinamubasha. Mukubita, arenda kunyicira umuhungu, kandi ibyo ubwatsi warabunyemereye n'aya mitumba. Gatuma bagana. Ambwira ngo iki? Wayicucu nose uri kumwa ngo nje kumukubita. Rwanga umutezi. Muri sitade kugira ngo bajye kundebera mara yari yasohoye. Wari urwaye? Noneho bari bandebe no mu mutwe ngo harimo akabazo, hari akaburo kari kuburamo. Ako kaburo rero. Oya. Ako kaburo, aha menya impamvu rero. Kari karimo. Ako kaburo niko kabuzemo, niko gatuma ujya kwangiriza abantu, ugatema ibitoki bitari ibya Na. Ako kaburo ngakuremo. Bagahita bamfata, bagahita nkira. Uhita ukira. Urakize ubwo? Ngiye gushaka akazi i Kigali. I Kigali ko kuri gutema insina z'abandi? Ntabwo nagiye. Ntabwo wagiyeyo. Ubundi uri ikijibwe, uri ikigoryi, uri ikimama, uri igiki? Nagiye kuzana ubwatsi bwa muzehe mu mubande. Ubwatsi bwa muzehe mu mibande, kandi Kandi siyo nagiye. Kandi utacyahira iyo mibande wagiyemo gihe ki? Nani mvuye mu gitondo. Katonde mu mavi y'imbwa kahambira. Wenda gukingirana uzakuvana hano. Uzakuvana hano. Utekereza iki? Reka reka, papa. Nyine Bari utekereza iki? Bari abantu banywa urumogi, bakirirwa birwanira ubwabo, bakirirwa bashwaraturana. Reka ubu kubita umugeri k'ubugabo. Ibi biganza byanjye, papa, so wambyaye, ibiganza byanjye wabona ngiye bikubitana birwana koko? Rwana. Njyewe? Rwana n'umutima akabwerabwera wa gicucu. Njyewe, papa? Reba kwifata ukungana uku mu myaka ufite. Ese niba warize 7 kongeraho icyatanu nangahe? Wowe. 7. Yateranye noneho, yateranye, uyame neza, nibariye noneho uyame cash. Subiramo. Kubara amafaranga adahari, ubundi nazamenya ari ibiki? Ndayafite. Yama nyine nyabare. Ndayafite, subiramo uze tugende njye kuyaguha. None ugiye izi nka zawe. Okay, reka tubare 12 noneho, niba nta n'iri byanduye agumane. Duteye forfait. Twanatera forfait ma 13, 13. Iki? Ma 13. Ikira? Igicucu ntabwo cyumva, ubundi ntabwo wumva gisaza. Kuntukase kandi. Ubyumvishe se? Nshimiye mwese mukurikiranye Mitsutsu Empire. Kora subscribe, share na comment. Mbere yuko mureba iyi video, kambaho amakuru meza. Gana Ingenzi Cyane D Company Limited cyangwa se Mitsutsu Car Rental, tubahe imodoka z'ubwoko bwose ku giciro cyiza. Niba wifuza gukodesha ujya mu ntara, mu mujyi wa Kigali hose, turaguha imodoka imeze neza. Hamagara 0785206332. Ikindi, niba ufite impano yo kuririmba, ukifuza kwitabira amarushanwa, kurikirana Mitsutsu Empire umenye byinshi kuri yo. Fungura iyi video, irimo utuntu twiza, comedy nziza, irimo utuntu twa danger, uryoherwe na video. Turabakunda cyane, thank you so much. Ahubwo twakava. Karavangiye cyane, kari gukora cyane. Kahise gakorora. Umva nkaho nuko kari gukora cyane, twakavangiye, twasutsemo nyinshi. Umuntu yahita apfa. Uba wagabanyije. Ahubwo tugura tuba twishyura. Umuntu yahita apfa. Uzi ko umuntu yahita apfa. Rero mbanza mbabwire ikintu kimwe, sibyo? Niyo mpamvu njyewe mba nshaka ngo dukore ibintu twumvikanyeho, dukore ngo nawe wigotomera. Mwese rero nawe rero icyo dupfa, nawe arifata akagutomera, kandi nawe niko umuntu aba ari guhugira ukifata ugatomera. Gake gake. Ahubwo nireba yakabaye. Uzi ibyambayeho? Wabaye iki? Uzi ko wa musaza yaje kwiyama mu rugo? Uriya musaza se? Isi wa deni. Are you sure, Emmanuel? Kandi nanjye ejo yaravuye mu rugo. Yego. Njye yaje yavuye mu rugo, nagenda twahuye umutumba nk'ukubita hasi ndirukanka wa mutumba. Wa wundi wari twari twavuye ku ko njye batabimenye. Dendo twahuye yaranyishe. Wowe se ko bataza aho uba kuri mushyashya? Njye nta muntu uzahuma, nta n'umuntu nzi. Ako mureke mbabwire ikintu tugomba kwirinda. Tugomba gukomeza kwirinda ibintu by'uburara n'ubujura pe. Oya, iby'ubujura ni byiza. Ngaho nyumve ngo kwiba ni byiza sitaboy. Kwiba tugomba kubireka. Mitsutsi ibintu byo kwiba ni ukubyihorera. Kwiba ntabwo ari byiza, uzi ko ushobora kwiba. Noneho nyine wakwiba urumva. Nagutumye iki? Nari ngiye gushaka. Ubu ubwatsi wabuzanye. Ako uzajya ucunga mu rugo rw'umusaza. Iki ni icyahe? Iki ni icyahe? Yitwa Fabrice. Cyaho muvuye kunywa byashyano. Oya! Byashyano biriya bimoki byanyu. Oya! Yitwa Fabrice. Akora kwa Gatembe. Kino cyo ni icyahe n'ibisatsi? Cyo ni icyahe? Nta muzajya mwirwa mundumviriza umuhungu. Vuga vuba, nagutumye icyo washyano. Urananiye kandi. Banyihanangiriza ngo bajye kwiba ibyatsi by'inkanyana y'ibwa. Vuga wuri wahe wakicucu. Yarizwa. Ni wowe uri gushukira umuhungu ngo umujyane mu bimogi no kwiba. Ntangigiramo. Nuko duhe tugiye gushaka ubwatsi hano hirya pe, ntabwo twiba. Nuko kireba. Birirwa unukisha uriya musaza yari yaranyishe ubitse imitungo y'abantu. Tukagenda mu banda gushaka uruteja. Uruteja ni ibiki? Uruteja nyine aho tukajya mu bandi. Fabrice umutumba. Iki cyatera no kwajyana aho urugo kibyitaye ko. Iki nicyo kirwa kigugu. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki wa? Haguruka ujya kuzana imitumba, ujya kuzana ubwatsi bw'inka wanjye, jya tarwase. Ndagukubita iyi wa mukigo. Jya kuzana imitumba. Haguruka utahe kuno k'umuheto we. Nyirazimbwa zigenda zinanirana aha ngaha. Kubita koko. Tambuka udasitara, ndatsikirasha. Nabonye uri umuntu mwiza. Njye ndi mwiza ndenze na Yesu. Ariko aka kabyeri ukaguha ngira ngo hari ikintu ushaka kumfasha. Wagira ngo ugiye kugatongera. Kuko nabonye wumva neza, uri umuntu mwiza. Ndashaka kuguha kano kabyeri. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ntabwo menyereye byeri, ninywera amata njugunyeho. None rero rekeraho, jyaho nkubwire. Kunywa amata ukaba kumbuza kuyinywa, iranywa nawe. Mwimvuye hanze nkubwire icyo nshaka. Hari umuhungu wawe ugira amahane, ajya nkubitira umuhungu. Ugenda umwihanangirize ntazongeye kunkubitira umuhungu, ndakugurira n'indi. Icyo cyonyine? Cyonyine. Kumukubita? Jesus. Umunkubitire kuko umuhungu wanjye yaramushengereje. Niyo wazana na ukazana na siko wanjye ngo se uriya muhungu waje kumwitendekaho. Iki? Ni nkubwiye ngo urabona waje kwitendeka kuri cya kintu. Ega deni ntabwo ari umuntu. Umuntu Ntabwo Bikira Mariya mama burenyo. Nimba wanguriye bye kugira ngo nje kumubwira ngo nje kumukubita. Wayisubizayo mama burenyo. Mukubite. Namukubita sinamubasha. Mukubite, arenda kunyicira umuhungu, kandi ibyo ubwatsi warabunyemereye n'aya mitumba. Katuma bagana. Ambwira ngo iki? Wayicucu. Nose uri kumwa ngo nje kumukubita. Urabona namubasha. Mumukubitire. Ntabwo namubasha. Ntabwo namubasha. Niba ari ibyo rero, reka inzoga yanjye nyijyane. Oya muze. Dore. Urabona ya? Dore ndiserega. Niyo yabapima ibiro 600 nshaka kumutondagira. Ah, nuko rero. Wewe wiyisubiza. Nuko mushiti wanjye. Urumva reka. Reka da. Bora niyo yazana na se wabo na nyina. Ni ukuja ndaramutendeka ku kuguru. Ni ukumutendeka. Washuka intwaro. Mukubite umwihanangirize. Narakubwira ngo uzajuje wiyahire. Wanjye buriya ntagira amahane. Nakubwiye ngo uzaje uraza wiyahire. Mwiyahirire. Murebe umuntu utinyuka. N'imitumba byose. Aha mubwire rero kuko yamufasha amukubita, kandi ntabwo niba atazi ko wabimubwiye, banza utarabimubwiye. Yamukubise iki? Yamukubise. Sendo yiri waryamye. Ntabwo bahuriye hehe? Bahuriye hehe? Kandi ntabwo umbwiye ko ugiye kumukubita. Ndamukubita. Ndamuritagura, ndamuha amabere ga nyina. Ni impamo y'Imana, mama burenyo. Ndakugurira n'izindi. Ahubwo zizane, bivuga ubikora. Reka nze nzikuzanire. Ndamukubita. Ese ugira ngo ni ukumukubita? Namukubita sohora namubasha. Mbona niyo kwa kwitara turi babiri. Mama burenyo ntabwo twamushyira hasi. None ngo nje kumukubita. Kubitwa n'inkuba. Nijye utaza kwinyambura. Ngo ni city boy. Kabobote wo kabobota ku mugozi we, mwebwe kwirwa mutwangiriza mwebwe. Dore n'imitsi, dore ibintu byose n'imitsutsu wabiteye rero, ntabwo ari twebwe. Ariko ibi bihaza byanyu niko uru rudegede, ibi ni ku buryo umuntu ungana gutyo bakoki ukabyemera. None reba, reba uru ruruzi. Njye ntabwo nigeze niba rwose, njye niyahiriye. Ibyo bintu byavuye kuri pause niba kwanga runaka ngo yanyoheje, yakoheje mu biki? Imiti by'imitumba ntabwo. Mitutu niba ari injiji, namwe muri injiji. Aboshya gute? Yesu. Aboshya gute? Aboshya gute? Kabone mumuhamagara. Ah, mitsutsu, bimeze bite? Birumva, ariko tubanze tukubwire sha mana yawe. None Ibintu buno bwatsi bimeze neza. Ntukabonye ahantu hari ibivovo. Ah, none se Bayo. wowe. Ewa sha, bimeze neza nuko Uza uzana ibivovo ubwatsi twabonye. Mitsutsu. Vo nkubwire ahantu hari ubwatsi, none umva. Imana Yesu we. Yamaze mu mubande. Mfite kilo 100 zingahe? Ahantu nabonye n'ahandi hari ahantu nabonye noneho turi bwibe imitumba. Hari imitumba itoye shawe. Mitoto imeze neza. Ahubwo se ko muri hano? Tugiye kwahira, dore ubwatsi hano hepfo burahari bwuzuye. Oh yes. Natwe twavumbuye n'ahandi hantu hano hepfo, hano hepfo. Cyakora mureke mbabwize ukuri, muri iyi minsi ababosi bacu nibaturiza umushahara. Baratwogeza, babaha 4000. Ndamenya. Nibatashyiraho 500. Oya, ninjye amuze hera ntumye, hari ahantu ntumye, urumva hari ahantu uhise kamfata. Hari ahantu muzahera. Yaragutumye, sit down. Wanditseho. Ngo wari warabuze, ngo wari warabuze, ngo wari warabuze, ngo wari warabuze. Ubwiza kuri kwiki? Reba ziriya nsina, reba urutoki ukuntu mwabihinga. Ndacyahira njyewe, ndacyahira. Utahira, ntabwo wari kwigamba ngo imigogo ngo wikoreye, ntabwo nakumvaga. Ntabwo mvuye mu Nyabugogo kwiyandikisha mu bakarani, ibyo bintu byo kwahira ntabwo nabivuyemo. Kwahira? Nabivamo njyewe. Nta n'isegonda rishize umaze kwivuga ngo njyewe wowe uvuye kwahira, none ngo waravuye. Nabeshaga ariko umugongo arawuciye, umugongo arawuciye we. Ndashaka kujya kwa muganga we, ndashaka kujya kwa Ruriya muganga. rutoki muraruriha. Ndashaka kujya kwa muganga we. Kwa muganga se kwenda iki? Ndashaka kujya, agatoki kahita kavamo. Karasa kavuyemo. Kahita kavamo, noneho kahita kavamo. Kavaho uruhu kajya ikuzimu, kari igiti, gapfe nabi. Mwebwe muri bata mugafata insina z'umuntu mugatema buri rutoki mukajyana imbwa ngo mushyiriye za nyama zanyu ngo ni inka. Iby'inka sinabivuyemo. Mwebwe ko mwihahira, mwebwe muradukamira, mwagakamirwa amaraso mwe. Inka nahise mbivamo. Katsindwa. Nahise mbivamo, nkajya kwigira amategeko y'umuhanda kugira ngo ndajye gutwara. Uze ko umuhanda wayize hehe? Uze ko nawe umuhanda wo kwirwa wibiramo imitumba, ntabwo wari utuye hasi ukirukanka ukancika. Kuvuyeho burundu. Wari ngo wari uzi ngo warancitse, ongera uncike se. Ndakugotomera, ko Ngiye nkugotomera. kwa muganga kuri farumasi kugira ngo nivuze. Wivuze ki? Nari ndwaye muri stomach. Urwaye ngo imutezi. Nari ndwaye muri stomach, kugira ngo bajye kundebera amara yari yasohoye. Wari urwaye. Noneho bari bandebe no mu mutwe ngo harimo akabazo, hari akaburo kari kuburamo. Ako kaburo rero, ako kaburo, aha menya impamvu rero. Kari karimo. Ako kaburo niko kabuzemo, niko gatuma ujya kwangiriza abantu, ugatuma ibitoki bitari ibyo. Ako kaburo ngakuremo. Bagahita bamfata, bagahita nkira. Uhita ukira. Urakize ubwo. Ngiye gushaka akazi i Kigali. I Kigali ko kuri gutema insina z'abandi? Ntabwo nagiye. Ntabwo wagiyeyo. Ubundi uri ikijibwe, uri ikigoryi, uri ikimama, uri igiki? Nagiye kuzana ubwatsi bwa muzehe mu mubande. Ubwatsi bwa muzehe mu mibande, kandi Kandi siyo nagiye. Kandi utacyahira iyo mibande wagiyemo gihe ki? Kandi mvuye mu gitondo. Katonde mu mavi y'imbwa kahambira, wenda gukingirana uzakuvana hano, uzakuvana hano. Mbega umugore mubi we, mbega umugore mubi we! Umugore mubi ngo arutwa n'iradiyo. Uretse gatumwa, subira inyuma. Ngo wigize ikigoryi, wigize igiharumbo, ngo usigaye wirirwa ukubita abana ba rubanda koko? Papa. Ninde wagutumye kujura kubita abana ba rubanda? Aha ntabwo njyewe bakwise papa, njyewe nivuye muri gahunda zanjye. Uvuye mu zihe gahunda? Ujira izihe gahunda? Reka. Sijya kujya kurimagura abana ba rubanda. Yewe se. Nkabura n'umwana wo kurwasaya ukamumenya ibya by'ibumoso, wabonaga azongera gute wese? Utekereza iki? Reka papa. Nyine utekereza iki? Bari abantu banywa urumogi, bakirirwa birwanira ubwabo, bakirirwa bashwaraturana. Reka ubu kubita umugeri k'ubugabo. Ibi biganza byanjye, papa, so wambyaye, ibiganza byanjye wabona ngiye bikubitana birwana koko? Rwana. Njyewe. Rwana n'umutima akabwerabwera wa gicucu. Njyewe papa. Reba kwifata uko ungana uku mu myaka ufite, si nko wagize icyaha wasobanura ngo iki? Njyewe ibi biganza byanjye nibyo gukubita umuntu? Si babanya na imwe ngo se uje kumukubita, reba ngo yatemye imitumba ziriya nsina, ntazi ubugezi ute, nta n'izo nyoko yateye. Njya kumurambagiza yaje muri appartement yuzuye. Ko ni urutoki rw'umuryango, ntabwo ari. None urwo muryango ni umuryango wande? Ni uwande? Ni njyewe ugomba kwihaniza nkavuga nti mwanya ngereye kuko ku mwanya ngereye. Ese niba ushaje bakaba bakubonera amatwi? Ninde ushaje? Eh? Ninde ushaje wanyana y'imbwa? Ninde ushaje? Niba ukuze. Sha, ndakubwira ngo Bazatumenyere koko turi. Jya umenya ibyawe umariyeho mu ipantaro, ntukaje wajya gucunga ibya rubanda. Ncungira naguhaye uburenganzira bwo kuncungira. Ndanarengana papa, genda rengana. Uramusaza namuhaye uburenganzira, ndamubwira nti jo genda wiyahirire, nta bintu byinshi nshaka. Yego, none n'ubu ngubu uracyamutangira ukamukubita sha. Reka, ahubwo ngiye bambonye bo bagira ubwoba bakiruka. Njye nta kintu njya ngirana nabo rwose. Okay. Njye nkubita, njye nkubita. Aha ziba aho ngaho wanyana y'imbwa, gicucu gusa. Mitsutsu, utagiye kuzana ubwatsi bw'inka, urahanga umara iki? Utagiye kuzana ubwatsi bw'inka, si wowe ndikubwira iki? Utagiye kuzana ubwatsi bw'inka, nyirashonje, nyirashonje, jya kuzana ubwatsi bw'inka. Urabura kumbwira ngo njye kwa muganga, umugongo bawugutuye, bawuvunnye, ngo nijye kuzana ubwatsi. Wirirwa ugenda ubwira abaturage ngo nibamfate ngo bance umugongo. Wa mungu wa musaza niyanjye, reba urwagashya ukuntu yarugize. Yongeye. Reba agasina bakwagaza, ureba nyamabyeyi yayivanyemo, reba ukuntu nabaye, reba hano mu nshaka wawe, reba hano mu nshaka wawe, reba ukuntu yangize, reba ukuntu yangize. Yongeye se kandi n'umuheto kandi nabihanangirije. Arafata arambwira ngo sit down, ngo down, ahita nkubita umugongo. Kandi nabihanangirije baransubiza inzoga zanjye Inzoga aho kugira ngo uzime uragenda ukaziha rubanda ni yego ntacyo, ariko uyu munsi urampemba yanjye ngenda nshaka ahandi hantu ujya kugwa. Uyu mudugudu singiye kuwupfiramo. Ndaguhemba yawe se ujya hari ikintu nagukoreye? Sinkijya, sinkigenda, sinkijya. Aho ibyo kurya? Biramanuka se, biramanuka. Nkeneye kujya kwa muganga njyewe. Reba umugongo ukuntu bawugize, reba umugongo ukuntu bawugize noneho. Haguruka ndasubira njye kubihanangiriza. Reba umugongo ukuntu bawugize. Ngwino ndasubira. Reba amafaranga umpemba yagiye kuzangira gutya. Reba imbavu, reba imbavu ukuntu bazigize. Yewe n'ubundi njyewe ndi imfubyi, ntaho ndi, ntapfa nta ruguru naho naguhungiye. Ubwa inka zawe nzitaho, nkaziha buri kimwe, nkikorera imigogo, nkikorera ubwatsi bwose mu buryo bushoboka, nkitanga wagira ngo nturama n'inyana mu myaka 5 tumaranye. Ahubwo no kubwira abaturage ngo bankubite, ngo bance umugongo. Okay, yenda nawe ubwo bwato ujye ugenda hariya mu mugezi mu mubande nawe ubwikoreye wumva uko bivuna. 3500 wankubiye kabiri bikaba 800, nibyo ugiye kunshyiraho agatuna mwege nishyura yanyu nigendere. None se reka nkubwire, reka nkongerere ahandi kuko izi nka ntabwo nazishobora jyenyine. Aha ujya ugendera aho unabivuga, ntibazajye umuturage yongera kunkoraho. Ndabihanangiriza, ndabihanangiriza, ndakongera ahandi mafaranga ariko kumanga ndakongeraho 500. 500 kuri 7518. Bara neza, ntabwo ariyo. 7500 ushyiraho 500, 500 harimo inoti zingahe? Nibeshye, 11,500 nari nibeshye koko. Oya, ongera ubare neza, ongera ubare neza. Si 7500 se? Ayo niyo naguhembaga, nongeye 500. Nibyo, ubwo 6500, ahubwo nari nibye 500. Jesus, Jesus, Bangahe? Jesus. 10 yuzuye. Ntabwo ariko wambwiye ko wize. Iyi narize yewe, navuye mu rugo njya gukora akazi kawe ndangije segonderi. None se niba warize 7 kongeraho 500 nangahe? Ngo iki? 7. Yateranye noneho, yateranye uyame neza, nibariye noneho yame cash. Subiramo. Kubara amafaranga adahari ubundi nazamenya ari ibiki? Ndayafite. Yamenye na nyabare. Ndayafite, subiramo uze tugende njye kuyaguha none ugiye izi nka zawe. Okay, reka tubare 12 noneho, niba nta n'ibi byanduye agumane. Duteye forfait. Twanatera forfait ma 13, ma 13. Iki? Ma 13. Ikira. Igicucu ntabwo cyumva ubundi, ntabwo wumva gisaza. Kuntukasa kandi. Ubyumvishe se?